Ndabashuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Ni mwene so muri Kirisito Yesu, Pasita Alex. Nezerewe kandi Umwami Imana yacu ungiriye neza ko mu mwanya kugira ngo nganire nawe ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenge Imana mu izina rya Yesu. Nyir'ububasha, Nyir'ubushobozi, Kirisito umurengezi wacu, turakunezerewe wowe uduhaye kubaho no kuramba, benshi barapfuye bakibagirana, twebwe tukaba tugihumeka, ubihimbarizwe. Byemere muri aka kanya kandi n'iminsi yose duhinduke ibikoresho wishimira, kandi iyi mitima ihinduke imbibe nziza yakira ijambo ryawe, mbaze yera imbuto 100, 30, 60, bityo bityo. Urakoze kuko mva gusenga mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Imana ihabwa icyubahiro. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Ingoma za Kabiri, ibice byaho ni 20. Tugiye gusoma duhereye ku murongo waho wa gatatu. Aravuga ngo: "Yehoshafati aratinya, yihata gushaka Uwiteka, ategeka Abayuda bose kwiriza ubusa. Abayuda bose baraterana ngo basabe Uwiteka kubatabara, baturuka mu midugudu y'Ubuyuda yose bazanywe no gushaka Uwiteka." Imana ihabwa icyubahiro. Dushimiye Imana iduhaye aka kanya. Muri aka kanya turi duhawe umugisha wo ku ijambo rivuga ngo gushaka Uwiteka. Muri iki gihe abantu bahugiye mu bintu bindi bashaka, ariko mu by'ukuri ibyo bintu bashaka ntibigira umumaro. Akenshi bigira umumaro kuri bike. Pawulo yarabivuze ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, ariko kwitoza k'umwuka kugira umumaro kuri byinshi. Ntabwo dushatse kuvuga yuko gushaka ibintu ari bibi, ariko no gushaka Uwiteka ni ngombwa. Muri iki gihe ntabwo abantu bafitiye Imana umwanya, bafite ibindi bintu bashyize imbere, ndetse n'ijambo ry'Imana no gushaka Imana ntabwo babyitayeho. Ariko nshuti y'umusaraba, ndashaka kukubwira ngo iki ni igihe cyiza cyo kwegera Imana, iki ni igihe cyiza cyo gushaka Imana. Abandi bavuye mu gusenga kubera yuko bahuye n'ibintu byinshi bibagose, bahuye n'intambara zibazabiranije, izo ntambara ziturutse hirya no hino zikazabiranya umuntu, zigatuma n'ibyo gushaka Imana, bigatuma n'ibyo gusenga, bigatuma n'imirimo bakoreraga Imana bayihagarika. Ariko nshuti y'umusaraba, ndashaka kukubwira ngo iki ntago ari igihe cyo kureka Imana, ahubwo ni igihe cyiza cyo gushaka Imana. Abatubanjirije nta kindi kintu cyagiye kibafasha mu buzima bwabo, bagiye bafashwa no gushaka Imana. Iki ni igihe cyo gushaka Imana, iki ni igihe cyo kwegera Imana, iki ni igihe cyo kugira ngo dusabane n'Imana. Ntago izo ntambara ari izo kugira ngo utakaze Imana, ntago izo ntambara ari izo kugira ngo ureke Imana, ureke ibyo wayikoreraga, ahubwo ni igihe cyo kuyegera kugira ngo Imana ikwambike imbaraga. Hari impamvu zo gushaka Imana. Reka nkubwire, inshuti y'umusaraba, uyu yari umwami, kandi yari umwami uri hagati y'abanzi, yari mu bihe bitari bimworoheye. Mu gihe yumvishe amakuru yari mabi, amakuru atarashimishije, yatunguwe no kumva amakuru y'uko Abasiriya bamuteye. Bibiliya yatubwiye ngo iyo usomye uhereye hejuru, iravuga ngo bamuzaniye amakuru, ayo makuru amutera ubwoba. Baravuga ngo baraguteye, igihugu cyawe baragiteye. Uyu yari umwami w'Abayisiraheli, bamubwira yuko abanzi babo b'Abasiriya babateye. Murabizi intambara zabo za hato na hato si iz'uyu munsi gusa, ahubwo guhera kera zariho. Bibiliya irambwira ngo uyu mugabo aratinya. Hari impamvu yatinye. Nuko ndatekereza impamvu yatinye nuko abo yarwanaga nabo yari abazi, cyangwa bari bamuteye yari abazi, yari azi ubushobozi bwabo, yari azi imbaraga bafite, yari azi yuko gukompara ku basirikare yari afite, gukompara ku ntwaro bari bafite, ku buhanga mu mirwanire uko barwanaga n'ubushobozi bari bafite, yari abizi yuko atabashobora, yari abizi yuko ingabo ze n'ingabo zabo, izaba ngaba birashoboka ko yari aziziho ubuhanga mu kurwana. Ariko nubwo bimeze bityo, ngira ngo ni Pawulo wavuze ngo kuko tudakirana n'abafite umubiri n'abafite inyama n'amaraso, ngo ahubwo dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Yo, Imana itugirire neza cyane. Birashoboka yuko nawe yabonaga imbaraga ze zidahari. Bibiliya irambwira ngo aratinya, agira ubwoba, arakankana, ahinda umushyitsi. Ariko mureke mbabwire, ntago yigeze arekeraho, ntago yavuze we. Birashoboka ko yarebye mu ntwaro z'intambara akabona ibirwanisha n'ibiriyo, yareba mu basirikare akabona naho ntago biri buvemo. Ariko mureke mbabwire, yibutse Imana yo mu ijuru. Umva nkubwire, hari ibikurwanya, ariko ibyo ngibyo bikurwanya Imana iri hejuru iburusha imbaraga. Ntabwo ugomba gutinya, ntabwo yamanitse amaboko. Nshuti yanjye, mu ntambara uri guhura nazo, ntabwo iki hari igihe cyo kumanika amaboko, ntabwo ari igihe cyo kwemera yuko utsinzwe, kubera yuko imbaraga zawe ntaho zakugeza. Ariko mu ijuru hari Imana ijya irwanirira abera, mu ijuru hari Imana ijya irwanirira abakiranutsi, mu ijuru hari Imana itagisiga abantu bayo. Imana ishimwe cyane. Bibiliya irambwira ngo uyu mugabo hanyuma yo gutinya, uyu mugabo hanyuma yo kubona yuko atabishobora, Bibiliya yarambwiye ngo yihata gushaka Uwiteka. Haleluya! Yihata gushaka Uwiteka. Nshuti yanjye, iki ni igihe, ndabizi neza rwose yuko iki gihe uhuye n'ibintu bikomeye, uri guca mu bintu bikomeye, uri guhura n'ibintu bisa nkaho bikurusha imbaraga, ariko iki ni igihe cyo gushaka Imana. Umva nkubwire, muri uko gutinya, muri uko kugira ubwoba, hari ikintu gikomeye yakoze, yibutse Uwiteka. Haleluya! Ikintu cya mbere yakoze, nubwo yabonaga mu ntwaro z'intambara bitavamo, nubwo yabonaga mu basirikare bitavamo, haleluya, ariko yibuka Uwiteka. Birashoboka yuko hari ahantu bari baziranye. Erega nkubwire, intambara ntizigutera ubwoba, kubera yuko hari aho uziranye n'Imana. Aka ni akanya keza, mwene data, mushiki wanjye, yo kwibuka aho uziranye n'Imana, yo kwibuka aho mwahuriye, yo kwibuka uburyo yagutabaye. Kandi ntabwo yapfuye kwihatira gushaka Imana atayizi, hoya, ahubwo Bibiliya ivuga bike. Ariko hari izindi ntambara Abisiraheli bari bararwanye, Imana igenda ibaneshereza. Batabaza Imana, Imana irabatabara. Batabaza Imana, Imana yemera kubarengera. Mu gihe yari atinye ku bw'izo ngabo, ariko yibuka Uwiteka. Haleluya! Yibuka izindi mbaraga z'Imana yabonye, yibuka urundi rugamba Imana yabatsindiye, yibuka uburyo batewe n'ikindi gihe Imana ikabarwanirira, yibuka imbaraga z'Imana zabakuye muri Egiputa zikabageza i Kanani bagahabwa igihugu gisezerano. Uyu mugabo aribuka. Haleluya! Yehoshafati aribuka, yibuka Imana, yibuka imbaraga z'Imana, yibuka imirimo y'Imana. Aravuga ngo nibyo, nta mbaraga mfite zarwanya izi ngabo. Haleluya! Ariko avuga ijambo ryiza, ngasenga isengesho ryiza, aravuga ngo ariko ni wowe duhanze amaso. Imana ya Isiraheli ihabwa icyubahiro, Imana yacu ihimbazwe. Uyu mugabo yihata gushaka Uwiteka, haleluya. Ariko impamvu yashatse Imana ni uko yari ayizi, yari azi imirimo yayo, hari ahandi bari barahuriye. Umva nkubwire mwene data, ntabwo turwanisha imbaraga dukura imbere aho tujya, ahubwo turwanisha izo dukura inyuma iyo tuva. Iyo twibutse indwara Imana yadukijije, tumenya yuko n'izindi tubasha kuzikira. Iyo twibutse inzobo umwanzi yasibye, haleluya, abantu bazicukuye, abantu baduhambye, ibyo tubyibutse twibuka yuko n'izindi Imana ibasha kuzisiba. Ndabyibuka cyane, ntabwo ari umunsi umwe bambitse yuko napfuye, ntabwo ari kabiri, ntabwo ari gatatu. Ariko Pawulo arandika aravuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye gutyo, twiringiye ko izakomeza kuturokora. Mwene data, noneho ucitse intege, urashaka na Yobu, urashaka Imana ukayibura. Ibuka, ibuka, ibuka. Kandi nkubwire, iyagutabaye cyagiye nta hantu yagiye. Sujet yanjye uyu munsi, nje kukubwira ngo haguruka wongere ushake Imana, wongere wihatire gushaka Imana, uyishake kandi uzayibona nuyishakana umwete, kuko Imana yacu ni urukundo, kandi Imana yacu mu makosa itakora, ntabwo ishobora gutererana uwo yahamagaye. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu mugabo yibuka Imana, yibuka imirimo yayo, yibuka n'ibindi bihe yayibonye, yibuka ibindi bihe bayibonye, bibuka ibindi bihe yabatabaye. Ariko nshuti yanjye, kuki wibagiwe imirimo y'Imana? Nshuti yanjye, kuki wibagiwe hahandi Imana yagukuye? Erega ibiguhiga ni uko uriho, impamvu biguhiga ni uko uriho, impamvu biguhiga ni uko uri umuntu udasanzwe. Abaririmbyi baririmba neza, baravuga ngo na nyuma ya zeri irakora. Umva nkubwire nshuti yanjye, hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga z'Imana, hari urukundo rw'Imana, hari ukunesha kw'Imana. Haguruka wongere ushaka Imana. Oya, nitakaza Imana, Imana irahari. Ngo hanyuma y'icyo gihe yo kwibuka imirimo y'Imana n'izindi ngamba, n'izindi ntambara umwana Imana yabatsindiye. Umva nkubwire, iyo twibutse imbaraga z'Imana zabanye natwe, tukibuka izindi ntambara, haleluya, izindi ntambara Imana yacu yatsinze, haleluya, bituma twambara imbaraga, tukamenya yuko n'izi kandi ntacyo ziri budutware. Imana ishimwe. Umuririmbyi araririmba, niyo murinzi wawe wo kwizerwa, ni igicucu cy'iburyo bwawe gihoraho, ikurinda ntihunikira ntisinzira. Arakomeza araririmba ngo nizemera, haleluya, hedebere dadi nene nene nizasire, nizemera ko ibirenge byawe biteguza hayiwe. Undi araririmba aravuga ngo iyo aryama twashira. Reka nkubwire impamvu ucitse intege, reka nkubwire impamvu unaniwe, nuko wibagiwe imbaraga z'Imana. Oh, ariko uyu mugabo Yehoshafati, umukozi w'Imana, haleluya, arabibuka, nicyo cyamuteye ngo reka nsubire imbere y'Imana, haleluya, reka nsubire imbere y'Imana. Imana yadutabaye cyagiye, Imana yabanye natwe cyagiye, n'uyu munsi irabasha kudutabara, haleluya. Umva nkubwire, Imana yakoze bya bindi, Imana yagutabaye cya gihe abantu byagenze kwa kundi, mu miryango byagenze kwa kundi. Uko yabikoze cya gihe, n'uyu munsi niko yabikora. Uko yishyuye cya gihe, ni nako n'uyu munsi yakwishyura. Uko yatabaye cya gihe, ni nako n'uyu munsi yatabara. Imana ishimwe cyane, ni umurinzi wawe kwizerwa. Haguruka ushaka Imana. Ndavugana nawe mwene data wari ucitse intege, wumvaga birangiye, uzabiranijwe n'intambara ugatinya. Ese gutinya kwawe, uri kwihata gushaka Imana, cyangwa uri mu bikubuzabuza gusa kugira ngo umwanzi Satani akubone urwaho, akurangize umugambi w'Imana utarasohora? Byuka, oya yewe byuka, iki ntabwo ari igihe cyo kuryama. Nuterwa ubwoba n'imbaraga z'umwanzi zikugose, nuterwa ubwoba n'abarozi, nuterwa ubwoba n'abicanyi, nuterwa ubwoba n'inzara, nuterwa ubwoba n'ubukene, nuterwa ubwoba n'amadeni, nuterwa ubwoba no kwangwa, nuterwa ubwoba no kuba wenyine, kuko Imana yacu ihorana natwe ibihe byose, irahari. Haleluya. Ngo yihata gushaka Uwiteka. Hari isengesho yasenze abwiza Imana ukuri, arayibwira ngo: "Mwami, ni wowe duhanze amaso." Haleluya, ni wowe duhanze amaso. Ngo ntabwo dufite uko twagira, ntabwo dufite uko twagira, ariko ni wowe duhanze amaso. Umva mbabwira ibi bintu bikurikira. Icya mbere bakoze ntakivuze: bibutse imirimo y'Imana, bibutse imbaraga z'Imana, yibutse n'iyindi minsi Imana yamutabaye. Icya kabiri yakoze, ngo yahamagariye abantu ngo gushaka Uwiteka. Bamushakishije iki? Ngo ni ugusenga. Bamushakishije iki? Ngo ni ukwiyiriza ubusa. Haleluya. Ngo biyiriza ubusa, barasenga, ngo bahamagara Imana. Iki ni igihe, bene data, cyo gusenga. Iki ni igihe cyo guhaguruka gushaka Imana, ni igihe cyo kwihata, nshuti y'umusaraba. Dore ikindi kintu cya gatatu bari bafite intego. Haleluya. Amen. Bari bafite intego, bari bafite intego, bari bazi uwo basaba uwo ari we. Bari bafite intego. Intego yabo kwari ugutsinda, intego yabo kwari ugutsinda abari babahagurukiye. Yewe, ngo barasenga, ngo nuko muri uko gusenga, muri izo kuba bari bafite intego y'icyo basengera. Akenshi hari igihe ibibazo bijya bizabiranya abantu, ukabura n'isengesho usenga, bikagucanga. Byaragucanze, nibyo, byaragucanze, ariko hari Imana ize kubicangura. Haleluya. Umva mwene data, byaragucanze, ariko mu ijuru hari Imana ijya ibicangura. Yo, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ngo bagisenga, ngo batabaje Imana, ngo bahamagaye Imana no kwihata kuyishaka. Bibiliya irambwira ngo muri ako kanya umuhanuzi yuzura umwuka, arahanura, aravuga ngo: "Nimutinye." Haleluya. Aravuga ngo: "Nimukuke umutima." Mu nshuti y'umusaraba, mwuzaniye ijambo ngo nutinye. Intambara zirahari, ariko nutinye. Oh, haleluya. Ibibazo birahari, ariko nutinye. Ari hejuru y'ibihe, ari hejuru y'amateka, ari hejuru y'ibihe. Umva nkubwira ikintu gitangaje. Yesu, umwana w'intama w'Imana, yamaze imyaka 33 ku isi, ariko iyo dusomye Bibiliya irambwira ngo yakijije indwara umuntu ku kidendezi yayimaranye imyaka 38. Ibyo birasobanura mu biriho yuko Yesu yakijije indwara imurenze imyaka. Nari nshatse kuvuga iki? Nari nshatse kuvuga ngo hari igihe ubona ibibazo bimaze imyaka myinshi, ukabona ibibazo birakurenze kubw'uruhurirane, ndetse ukabitindamo, ugatakaza icyizere hari yuko Imana itabishoboye. Ariko nkubwire, ntabirenga Yesu, nta kure cyane byageze ukuboko kw'Imana kutabikura ngo kubigarure. Haleluya. Amen. Nta kure cyane byageze. Reka nkubwire, isaha yawe ubariraho ntabwo ariyo saha y'Imana. Aya masaha yacu ntabwo ari Imana irebaho. Aya matariki yacu ntabwo ari Imana irebaho. Imana ikorera ku gihe cyayo. Haleluya. Icyawe, ndagira ngo nkubwire ngo ntutakaze ibyiringiro, shaka Imana. Nubwo mvuze ngo yakijijwe indwara imurenze imyaka, ndavuga mu byo tuzi, ariko ndabizi muri Yohana yuko mu gice cya mbere, jambo ya uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Ikigendererwa cyanjye, intego yanjye kwari ukukubwira ngo nturebe ku myaka. Kenshi utakaje icyizere kubw'imyaka ugezemo, kubw'ibyo abaganga bakubwiye yuko imyaka iyo igeze kuri iyo ngiyo kubyara biba bitagishoboka. Ariko nje kukubwira ngo ari hejuru y'ibihe. Haleluya. Ari hejuru y'imyaka heneza lisansi. Amen. Ari hejuru y'imyaka, ari hejuru y'ibyo bihe. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. He, nibyo, hari ibyo abaganga bavuze yuko utabyara kuri iyo myaka, ariko Umwami ari hejuru y'ibihe. Amen. Soma ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nuko babaza Yesu ngo: "Mbese uyu mwana ni we wakoze icyaha cyangwa ni ababyeyi be?" Aravuga ngo: "Ntabwo ari uyu mwana, nta nubwo ari n'ababyeyi be, ahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe kuri we." Imana irashaka kukwihesherezaho icyubahiro. Imana irashaka kugira ngo uzayivuge neza. Imana irashaka kwandikana amateka nawe. Imana ishaka kukwigaragarizaho imbaraga zayo n'ububasha bwayo. Ntutinye, nuko ku mutima ongera uhaguruke, komera, shaka Imana, yitabaze. Nuko Imana ngo bayitabaje, ngo umuhanuzi aruzuzwa, yuzura umwuka. Muri ubwo bwoba bari bafite, muri izo ntambara bari bafite, muri uko gutinya, haleluya, Imana yacu iravuga, arahanura, aravuga ngo: "Nimutinye, nimukuke umutima, nimukurwe ubwoba n'izo ngabo, kuko Uwiteka ari bubarwanirire." Haleluya! Sister wanjye mwiza, nje kuguhanurira ngo ntutinye, nukuka umutima, nuterwa ubwoba n'imyaka, nuterwa ubwoba n'ibihe, Umwami w'abami ari hejuru y'ibihe. Haguruka, komera, haleluya, komera, ongera wambara imbaraga, wongera ukomere. Umwami w'abami ari ku ngoma. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Reka ngusengere mu izina rya Yesu, wongere uhaguruke ushaka Imana. Ngo nuko bashakisha Uwiteka, gusenga no kwiyiriza ubusa. Numva mwubwire, mu masengesho yasenze yibukije Imana imbaraga zayo, yibutse Imana ukuboko kwayo, yibutse Imana izindi ntambara Imana yabarwaniriye. Nshuti yanjye, ongera uhaguruke. Wari ubuze isengesho, guhera aka kanya ribone, guhera aka kanya ribone. Ubwira Imana ngo: "Mana, ndakwibutse za mbaraga zawe zahabaye cyagiye." Wibutse Imana imirimo, wibutse Imana amasezerano, wibutse iby'Imana yakuvuzeho. Reka nkubwire, umuririmbyi araririmbye, aravuga ngo: "Kumuhanga amaso iteka bizanyiza intege nke, nshira ubwoba, nshira ubute, nyuma nzatabaruka." Amahoro y'Imana abane nawe. Imana igukomeze, Imana ibe mu ruhande rwawe, Imana igutsindishirize. Reka nkubwire, vuba aha bidatinze tuzahurira ku musozi wa Herayono. Abana b'Imana tuzataha. Satani ntagukange, Satani ntagutera ubwoba. Turi abana b'Imana, kandi Imana yacu ntishobora kutureka, Imana yawe ntishobora kugusiga. Bwira Satani ko Imana yawe igukunda. Bwira isi nubwo itagukunda, ibwire ngo: "Kirisi arankunda." Bwira abantu ko nubwo batagukunda, ariko hari uwagukunze agatanga n'amaraso ye. Kandi ubabwire ngo, ubwire Satani ngo: "Umwami Imana nta gahunda afite yo kundeka, nta gahunda afite yo kunca." Imana ihabwa icyubahiro. Umuhanga amaso, kura amaso ku bibazo, uyahange kuri Kirisito ubifitiye ububasha, uyahange kuri Kirisito ubirangiza. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ndagira ngo muri aka kanya dusengane Imana. Aho uri upfukamira Imana, uyibwire ngo: "Ndakwibutse." Satani yakoze ikintu gikomeye, akwibagiza imirimo y'Imana, akwereka iby'Imana itarakora. Ariko ndagira ngo nkubwire, kwibuka iby'Imana yakoze bizatuma usubizwamo imbaraga, biratuma wongera gukomera. Urasanga Imana yabikoze cya gihe, n'uyu munsi Imana ikibikora. Dusengana Imana mu izina rya Yesu. Wera wa Isiraheli, haleluya, haleluya, Jehova Shama, Jehova Jire, haleluya. Nawe muhanye, uri intwari mu ntambara. Abagutabaje bose warabatabaye kandi warabarengeye, wabagiriye neza. Mu izina rya Yesu ndasengera, mu izina rya Yesu, mwene data, mushiki wacu wari ucitse intege, wari unaniwe. Mwami Imana, imbaraga ze zari zihagaze, ubwenge bwe bwari buhagaze, yari ari mu bwihebe, yendaga kwigirira nabi, yendaga kwirwa no kwicira inzira. Ariko ijambo rye riratubwiye ngo Yoshafati aratinya, yihata gushaka Uwiteka. Reka uyu mudamu ugushaka kubone, reka uyu mugabo ugushaka kubone, reka uyu musore akubone, reka uyu mukobwa akubone mu izina rya Yesu. Reka ibyiringiro bigaruke, reka imbaraga zigaruke. Umuririmbyi yararirimbye, aravuga ngo: "Yesu aramfata akankomeza." Komeza mwene data, mushiki wacu, komeza abantu bawe Mana, komeza itorero ryawe. Haleluya, haleluya. Rwana, tsinda, uneshe, urukundo rw'Imana rugaragare. cyane, izina rye rihabwa icyubahiro. Ndagushimiye ko kumva gusenga, ndagushimiye ko uri umutabazi, izina rye rihabwa icyubahiro, imbaraga ze zikora ibikomeye. Tubisenze gutyo tubyizeye mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kirisito, amen. Urakoze, Yesu aguha umugisha. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo niwibuka iby'Imana yakoze, urasanga n'ibiri imbere Imana izabikora. Imana iguha umugisha, bana n'Imana, turi kumwe mu izina rya Yesu, amen.